Nyacyonga kuri parking y'amakamyo mu murenge wa Jabana muri Kigali habereye impanuka ikomeye aho umwe mu banyonzi batwaraga amata ku igare yagonzwe n'imodoka ahasiga ubuzima. Inzego z'ubutabazi. Iyi ni incamake y'amakuru ngiye kwibagizaho nitwurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banze ku izina rya Kidasamura Movie. Kora subscribe ku muyoboro wa Kidasamura Movie kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Uyu munyonzi wishwe n'imodoka ahagana Nyacyonga kuri parikingi y'amakamyo, ndetse yari yikoreye amata. Ahitwa Nyacyonga kuri parikingi y'amakamyo mu murenge wa Jabana muri Kigali habereye impanuka ikomeye aho umwe mu banyonzi batwaraga amata ku magare yagonzwe n'imodoka ahasiga ubuzima. Inzego z'ubutabazi n'iz'ubuvuzi zatabaye uwo munyonzi yari mu kivunge cy'abanyonzi cyangwa mu kivunge cy'abantu bagana Nyabugogo mu gihe imodoka yaganaga Nyabugogo ndetse indi igana Gicumbi, mu gihe igare ryavaga Gicumbi rigana Nyabugogo rigemuye ano mata bajya bajyana ku magare cyangwa ano mata bagemura ku magare. Reka twikomereze n'ubundi turacyari intanga mu mujyi wa Kigali. Uruganda Inyange Milk Powder muri Nyagatare mu ntara y'Uburasirazuba rwatangaje ko kuri amata y'ifu agiye kuboneka 100%. Amata y'ifu agiye kujya aboneka nk'uko ujyana ukagenda ukagura akanusu k'ubugari cyangwa ukagura akanusu k'imyumbati cyangwa ukagura akanusu k'ibindi, niko ano mata nayo agiye kuza, kuko agiye kuza mu mifuka bajye bagurisha ku kiro cyangwa ku nusu. Iyo ari incamake y'amakuru ngiye kwibagizaho nitwurinzwe n'Imana Emmanuel, abanzi banze ku izina rya Kidasamura Movie. Reka turambure amakuru mu buryo burambuye, ariko reka tubanze tujye mu karere ka Musanze mu murenge wa Remera. Umusore w'imyaka 19 yarohamye mu kiyaga cya Ruhondo ahita apfa. Abo muri TV1 na Radio 1 batangarije ikinyamakuru Kidasamura Movie ko yari agiye kwahira ubwatsi bw'amatungo ageze ku isaha yo gutaha. Aravuga ngo reka abanze yibire, abanza koga bimuviramo urupfu. Uyu musore wapfuye afite imyaka 19, no kuvuga ngo apfuye atarashaka cyangwa nta muryango yari afite, ndetse yabaga iwabo. Yari umushumba, yakoraga akazi k'ubushumba, yahiriraga inka. Arangije mu gihe cyo gutaha aravuga ngo reka mbanze nidumbaguze, aribyo bita kwibira. Aribwo yajyaga muri iki kivu ahita ahera umwuka, ndavuga kuhita apfa, akahita yitaba Imana. Akaba yajyanwe mu bitaro kugira ngo barebe icyakorwa kugira ngo bazabashe kumushyingura, cyangwa barebe muri bimwe na bimwe icyamwishe ni igiki. Ese n'amazi yamwishe cyangwa yenda hari undi muntu wamwishe amujugunya mu kiyaga. Niyo mpamvu yagejejwe ku bitaro kugira ngo abanze akorerwe isuzumwa, arebe icyamwishe cyangwa arebe icyatumye yiyahura mw'ayo mazi. Ndabona ari nko kwiyahura kuko yagiye koga, naho bitandukanye no kwiyahura. Iyi ni incamake y'amakuru, ariko ndaza kuyarambura saa 12. Mukomeje kora subscribe kuri Kidasamura Movie kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Imana ibahe ubuzima buzira umuze, nk'uko ndangiza ikiganiro mbabwira ngo Imana ijibandindira cyane cyane mu mwakoze subscribe nawe uri kundeba. Imana ikurinde kandi iguhe icyo wifuza cyangwa iguhe icyo ushaka muri rusange. Murabizi ko kwifuza ari cyangwa kwifuza umugore wundi cyangwa kwifuza ikintu runaka utari bubashe guhabwa cyangwa utari bubashe kubona. Kwifuza murabizi ko ni icyaha kibi cyane, Imana icyanga urunuka. Hari nk'ukuntu ushaka kubona umugore mwiza atambutse, umugore wubatse ufite urugo rwiza, ukamwifuza ukavuga ngo uriya mugore Mana ndumva mushaka, cyangwa babwita ubuhehesi cyangwa irari.
ni rimwe na rimwe bivurwa yuko abagabo bakunze kugira irari cyangwa baremanwe irari, mu gihe umugore atareba umuhungu ngo amwifuze cyangwa ngo arebe undi musore ngo amwifuze, ariko ibi bintu barababeshye. Buriya umugore nawe arifuza, hari igihe ageraho akifuza umugabo w'abandi, umugabo utari uwe, akumva ashaka kuryamana nawe gusa. Nicyo bita kwifuza cyangwa nicyo cyitwa irari. Ariko akenshi na kenshi 90% ni abahungu, 1% ni abakobwa. Ni ukuvuga ngo abahungu nk'uko turi bakeya mu gihugu cy'u Rwanda, abakobwa bakaba ari benshi. Niyo mpamvu kuba bakeya kwacu aribyo bituma tugira irari. Abakobwa kuba benshi nibwo batuma bitakariza icyizere, bamwe na bamwe bakavuga ngo ntituzabona abagabo cyangwa tuzagumirwa. Aka karako nari yinyujijemo nako kari mu makuru nabateguriye, ariko gahunda za Kidasamura Movie zirakomeje.